None se mwebwe musanze yicaye aha ngaha nta muntu bari kumwe? Yicaye aha ngaha n'ibi ngibi. Nibyo biyesa. Bari kumwe, ari kumwe n'iki kintu, iki ngiki. None ngo? Nyine ni uwacu, umusore yari aha ngaha imbere yo mu rugo. Ni uwacu. Urashaka kumuzana? Yego. Mu rugo? Yego. Hanyuma tukamukoresha iki? Tukamwita se si umwana agakora. Ibibazo Tukamukoresha dufite iki? Ukamuzana nkamwongera kuri mwebwe, namwe ubwanyu mwananiye. Bambwire. Yego, ibibazo Kamasa duteje ntago ubizi. Ntabwo bishoboka. Ntabwo mwari mwambwiye yuko ari mwebwe mwenyine muri hano muri iyi nzu? Eka ni Kadogo wenyine, nta wundi ukaba ari mu Ahubwo gikari. njye nari nzi ko yari arimo hanze. Kadogo muba muzi, ariko kuki mukina n'ibintu? Njye nari nzi ko Mubwirwe n'iki? yasohotse. Uriya mwana muramuzi? Ntabwo. Muzi yarazanywe Ntabwo nande? twe tuzi ko ari hafi, twe tuzi ko hari ibyo Oya, yagiye kugura. Ibi ngibi biragaragara yuko ari ubugambanyi. Ntabwo naza gukina mu bintu nk'ibyo. Nimumara kumenya agaciro k'ibi bintu, muzajya mujya n'ahantu hatuje. Mwana we, ariko nta yandi mahitamo, ibintu ngomba kubikora. Gusa bibabaje umutima wanjye, ntugiye kwisigira. Mwana wanjye. Mwana wa, ibi byose ni ingaruka zazo. Ariko mbega umwana, ukuntu ari mwiza! Ubusa koko yihangane, ibi mugomba kubikora. Mwana wa, ndagukunda. Mwana wanjye, ndagukunda, Imana izakwibuka. Ukamambwira wasanga atari igisuma aha. Biba byarabaye ikibazo wa muntu we, ntago agiye. Oya se. What? Come on. Baby, hi. Oya, sigaho, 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 sigaho. Sindi wadusuye. Uzi ukuntu nkunda abana se? Nanjye ndamukunda. Nanjye. Akana keza, no. Oya, akana keza. Ariko n'uwanjye. Dede. Icyatsi cyayo kirasa neza. Umva, ni Kucyone. ikizungu. Hano ukuntu kimeze neza. Ufite umunwa mwinshi, nyuma n'iterura. Sindi umwana wawe yavuye he we? Bavuye he? Ni abashyitsi baje kubasura. Nta mushyitsi waba waje kudusura akaba atatubwiye se, nkaba nabizi. Wese ni wese. Hano yanjye kirasa neza, kimeze Uba ni neza. ikizungu. None se ubwo uyu mwana ubu yaba yaturutse he? Baturutse he? Usanga ari uw'abashyitsi ariko, cyangwa wenda abantu bataye, simbizi. Ewe sinema, ewe sinema. Cyangwa umuntu ninde koko? Sigaho, sigaho, sigaho. Nawe. Ariko nta n'umuntu wata umwana, nawe mvuze ubugoryi. Usibye Umwana mwiza nk'uyu. Kuki se batamuta? Umuntu wata umwana yaba atagira ubwenge. Kuki se atamuta? Urumva ibyo ugeze he? None niyo sura aha ngaha. None akana kameze gutya. Nta muntu waza kudusura n'iyo sura imeze Ubwo gutya. twumvikane, uyu mwana ndamujyana, sibyo? Uramujyana hehe? Ah, ndamu Uwo mu rugo natwe uramuduha. Umwana ni uwawe. Oya, uyu mwana ni uwanjye wawe. Ako numva ari urusaku Ku mwabaye. muryango w'iwanyu ntabwo bisobanuye ko wamujyana. Umwana aha ngaha. Uyu mwana wasanga atari wa mugore mbonye yirukanka yaninga isumu. Ariko umugore se kandi uyu mwana Ibyo tumusanze. birabareba, birabareba, sinakubwiye. Mumbwiye iki? Ambwiye Nakubwiye ngo ako wasanga n'uwanyu nkaba nikenera. Wacu iyo tumukuye aha ngaha imbere y'umuryango wo mu rugo, nuse ushaka iki? Wasanga n'umwana w'umugore w'igini. Idini se? Ushaka mwashyira hasi. Oye, Akavuyo ufite n'akiki kibondo. Aha, ibyo birabareba. Yeba, uzi ko usetsa. Narababwiye. Watubwiye iki? Uyu mwana ni uwacu. Mushaka mwashyira Umukozi hasi. w'iwanyu ateye gute we? Ubaye ubwo nawe aramushaka, uyu ni uwacu. Aha, mushaka ngo bimarire iki? None se uri kutubaza iki? Umva, uyu mwana ngomba kumutwara, sibyo? Mwibanire. Wasanga ari umwana w'umugore w'igini mbonye mutoza Ariko ku hano. ugabanya amagambo. Idini riba Idini rirabyara. Ribahe idini? Ubwo usigaye kumbwira ko nta gini ribaho. Ibyo ntabwo bindeba. Mbonye Hafi umwana umwana, reka aha ngaha. mutware. Uyu mwana ni uwacu. No, reka mujyane. Umwana yari ari aha ngaha. Bebe, reka mutware ariko. Ese ufite ikihe kibazo ubundi? Waretse no. Ni uwacu umwana. Waretse. Mami. Mami, hano dusanze umwana imbere yo mu rugo, none ashaka kumutwara. None se mami, Umwana. Umwana yahageze ate? Uyu mwana nyine yari yicaye hano, ariko mami nyine mumume nta kibazo, sibyo? Nyina ari Mami wapi? Mama, mbonye ari umugore wirukanaga ngo ni igisuma hariya. Igisuma ariko wowe. Ako nsanze abakobwa batoraguye umwana, wasanga ari umwana w'umugore w'igini Oya, ni uwacu. batoraguye hasi. Yarenze se? Yirutse uyageze kure. None se mwebwe musanze yicaye aha ngaha nta muntu bari kumwe? Yicaye aha ngaha n'ibi ngibi. Nibyo biyesa. Bari kumwe, ari kumwe n'iki kintu, iki ngiki. None ngo Nyine ni uwacu. Gusa yari ari aha ngaha imbere yo mu rugo. Ni uwacu. Urashaka kumuzana Yego. mu rugo? Yego. Hanyuma tukamukoresha iki? Tukamwitaho se, si umwana agakora? Ibibazo Tukamukoresha dufite iki? ukamuzana nkamwongera kuri mwebwe, namwe ubwanyu mwananiwe. Bambwire. Yego, ibibazo kabisa duteje ntabwo ubizi. Mami, nakubwiye iki? Se wamubwiye iki? Nakubwiye aba bantu bazatuzanira umudayimoni tutazi hano. Nta Idini mudayimoni. tutazi. Nta dayimoni riba please. Mami, muruze mutakaruru. Uhuruza ibiki? Oh, eh? Oya, reka uyu mwana tugiye guhamagara ubuyobozi. Amagana arahuruza. Bimwe mu ryahageze, niba na ngombwa turamenya nuko naho twamushyira. Ehe, bikore vuba vuba rero, bikore. Uwacu araza nyine. Ako si uri mu biki? Uve ko ari uwacu. Ariko se none Mami, yaba ari ikigeragezo Imana impaye. Narakubwiye bazatuzanira Yaba igini ari ikigeragezo tutazi. Imana impaye kubera ibibazo ndimo gucamo kugira ngo indebe kwihangana. Cyangwa nera akaruru. Oya, uyu mwana mumpe. Asi mami, wamumaye. Mumpereze uyu mwana. Wamumaye. Uwacu ariko. Genda utegure ikintu duha umwana. Bakamutegurira gatumwiteho. Sinabikubwiye. Naho ubundi se chérie, erega buriya erega uri keza ewana, hmm? Ariko si ko utaza, erega si kuri, dore n'aha twahageze. Ni karibu ahubwo mu rugo. Erega reka nkubwire, ndi kumva mfite ubwoba, ibintu ntabwo ari Humura, ibintu ni neza, ahubwo uretse Ahubwo waretse nkigendera. Nze mvugishe umujama wanjye niko uri keza. Yes, Keve, umeze ute? Ni fresh. Ubu ngubu ndiho muzi impamvu mwamagaye se? Nari nyuze hariya hepfo nyine. Wapi nyine, ni kuba nyine hari akanyobwa nari mpakuye. Nabareka nze ndebe uko byifashe ubwo nyine. Ubwo nuko bimeze nyine, mu kanya ndaguhamagara wenda dupanga izindi gahunda, ariko ubwo nuko byifashe. Njye ndimo kukumva, ahubwo nakubwiraga. Wapi, nibwo nkigeraho mu. Halo? Ndakubwira. Nibwo nkigeraho nyine hari akana nari ntahanye. Niko? Nyine nakubwiraga. Uretse kumanuka nyine niba uri mu mbari baguhe n'akandi nyine hari akana nari ntahanye. Nari ngiye kureba uko nigenza niki niki uretse kungwaho nyine ndaza kukurabura mu kanya nyine biro nizirangira. Ntari bi. Ndahita nkurabura musaza. Sawa sawa. Ubundi se kugira ngo buriya erega uri keza humura niko. Erega buriya ko ntureba ukuntu uri keza. Twahageze rega ni karibu mu rugo. Ntabwo ari ibintu byanjye reka ngende uyu munsi ariko nawe ntukigire gukina se buriya. Gancire inkweto zuzuramo yo kuzigura. Amafaranga ni nk'inda ku mutindi. Uretse maze nkubaze. Oya erega ngwino nkwakiriza n'akantu. Niko kujya kunura no kuri robi. Reka mbanze nkubaze ubundi numvishe izina Kevin. Kevin wo mureka si Kevin wimwita n'umuyede wa hariya mureka. Kevin ninde basi? Ngasobanura Kevin. Icyangwa ugura hazi si kariho. Abanza usobanure Kevin wari. Niko. Impamvu nkubaza Kevin ndamuzi ese uziranye n'abayede saba abayede mupangira. Nane ibyo bintu reka mukwiye. Ndi ndaya sindi kwigurisha. Erega buriya uri keza. Ahubwo mbaye nkwereke uko twicara mugani baba niko twicara usiko ndi kumva naguterura abahungu ngaho ni karibu mbaye nkwereke uko twicara mugani.